Move hano umwanzuro wafashwe. Uyu satani no mugasira kigano. Pavuze ko ntaho turi gute. Pavuze ko ntaho turi. Nore ndi mutajya mu muriro. Murajya he ko nanga tutabashaka. Ah! Ariko turaguma hano mwabyanga mwabyeme. Urumva? Mwabyanga mwabyina turaguma hano. Karanjaje he. Murakaza neza mu rubanza. Tutagiye kure. Mukiri mwisi nivuruguse mu byaha byinshi. Ibihe byasu. Ni byinshi. Umwe ibiyobyabwenge usambana n'ibindi. Waratubonye se? Ibyo ngiyo waza kubigaragaza. Eh nta bitwe. Yego reka mbere kibimenyetso. What? Ariko mwana wala ijanti. Yakoze wala babinkoreye n'umugora wa runuwe. Ase bro. Wajye wikumera gafege nawe walaye. Mana warangiye. Uriya no gutabizwe tabi ni fo sami tabi ni fo bro. Umva ndagasuka yako no kwigira Babiloni. Usi tabi ni fo hey. Ariko mana ziko uriya no gutabizwe kuko buriya ngo kutaba ari icyaha bro. Bro ni za ndukore za kunesha. Ape nge sinsenga bro. Sinye nyamara muri ariya masinagogi. Ako mani. Kaka mubwire janti. Nasigaye ari Babiloni. Ko twasezeranye ko tuzajya dusangira ibintu byose. Kwishyira umugore wazanye umwana wa nine n'umwe. Ah! Shaka ukoze inshuti. Hey bro, rega. Uzi umubu wandishije mani. Iriya nana, iriya nana yahize yigenje. Ye nabyuze nzanga sinamenye yagende mu byugo. Ubu se yumbi abadangaza gakuramo kamwe nk'icyumwe kera bari kubiki. Oya nanye nako nigeze mpaga rega. Ariko mu gihe kibazo ayo kumani natanze uyu munsi. Natanze komande nazanye ubu ndaza. Shuwa se wallahi. Ndaza kumbi uzo dusangire. Gifte vibes. Aye kabizo ndaho kuzo dusangiye no gira ikibazo rabizo ngiye nacyo nakwe cyakuze wala yo yiniga ya cyaca uka ya mushinzwe biragaragara tago mwabihakana ariko bro reka bino bintu tubigire seri sibyo reka tugabanye ibintu by'ubwana hari ibyaha biba biri roko mane biri kuwezo ngaye tabina gari ibintu bya dada ibyo ngi murasire ibyo ngi byo ntagari ibintu waza kudushinja hano mane ibyo ngi byo ni bya biri roko ni ibintu bigomba gukwa ni ibintu bigomba gukemukira muri government muri leta muri police ibyo ni ibintu bira police we nako bikoreba mane You will move out of this when, house. When do you get on go? You get on go ni shumunu groom. I was the man. Kuchoma man ngo no kunga be man ngo ni bintu bya dada. Bije ngibyo ntagara ibintu mani bakabaye shinjo. Hanyuma ubusamba nyi mushinjwa bwo. Urabuvugaho iki? Batagasa. Ngo ziri kumva icyo cyaha kirenze. Ubusambana. None se kuki imana yaremye abagabo ikarema n'abagore. Ruma ro kumenya neza n'uramenya ko ari kugira ngo twese tuzajye twitamo. Rega bro, uriya no muri ya Bible, uriya book uriya hari verse ivuga ngo. Byose turabyemerewe bro. Fo no gucece. Byose turabyemerewe bro. Noneho. Byose turabyemerewe G. Byose turabyemerewe. Abagabo bamwe mwakoze ibyaha byinshi. Kandi ubusobanuro muri gutanga ntabwo bwumvikana. Ise kitumvikana aho ngaho G. Rega bro, buriya no muri Bible harimo indi verse ivuga ngo abamenye byinshi bazabazwa byinshi bro. Niyo mpamvu nta kandi twebwe mpamvu twebwe twe nta byinshi tuzima. Wow. Yesu wa Kristo. Tiri no noni bro. Ubundi byange byuze abantu bireba. Ndakoreji. Ndakoreji bro. Ibyo ntago bitu. Njenge ibyo bireba ndakoreji twebwe ntago bitureba bro. Wari wabona tujya gusirimba. Ba bantu bo mu macaci niba biba bireba twebwe ntago bitureba. Nagize amahirwe menshi yo kumenya ijambo ry'Imana ariko mukabitera umugongo kandi nabyo ni icyaha. Ah, ubwo rekubwa twa du pasteur mane tukazaga tuturasira ngo tukizwe G. Kwatu G bro. Umva mane twebwe mane hari ibintu bitajya bidufata bro. Hari ibintu bitajya bidufata zarenga mane zo kujya mu masinagogi bro. Ibaze none ngo kwiriza ubusa. Eh bro. Nzara twese mu buryo buhagije. Twari twarakimene. Ntabwo twakongera kwiriza. Reka reka. Ahubwo twebwe batubwire twitahe. Mugende mu buri ngororano zanyu mu muriro. Umva twebwe twavuze ko ibyaha utabyemeye urumva. Reka reka ntabwo. Hari aho twebwe ntabwo twahajya bro. Hari aho ntabwo twahajya. Continue. Twebwe ntabwo tubyemeye. Move hano umwanzuro wafashwe. Uyu satani no mugasira kigano. Pavuze ko ntaho turi gute. Pavuze ko ntaho turi. Nore ndi mutajya mu muriro. Murajya he ko nanga tutabashaka. Ah! Twebwe turaguma hano mwabyanga mwabyeme. Urumva? Mwabyanga mwabyina turaguma hano. Karanjaje he. Yeah! Ugasaje kubisha. Ugasaje kubisha.
Iyi video nibigushimije kora subscribe, kora subscribe imana iduhane umugisha n'ibiryo n'amafaranga. Iyi video nibigushimije, zisharinga ku bantu bawe, kanda kuri like. Urakoze cyane. Ugure subscribe.